Uwiteka Nyiringabo niwe Hallelujah. twaje twebwe dushaka, kuko twamenye ko ari we ugira amagambo meza y'ubugingo. Hallelujah. Turabashuje bene data abakurikiye televiziyo abahiriwe, amahoro y'Imana abane namwe. Twongeye kugaruka imbere ya kamera ya televiziyo abahiriwe, turi kumwe n'umushyitsi mwene data umukozi w'Imana. Turatangira twibwira, suhuza abantu bakurikiye televiziyo abahiriwe, ni karibu, utangire wibwira abantu bagukurikiye, ni karibu. Murakoze kunyakira. Nitwa Mukankiro Leonira, iryo banziho cyane ni Roza. Ndi umudamu, ndubatse, mfite umutware umwe, ibindi Imana iduhana umugisha. Amen. Amen. Imana iguhe umugisha. Nanjye rero nari nzi ko witwa Roza nyine, ayo mazina yandi nyine urumva nanjye bihise biba nk'agashya. Hanyuma rero ugiye gutangira usengera abantu bakurikiye televiziyo abahiriwe, numara kubasengera uhita ukomeza n'umwanya w'ijambo ry'Imana n'ibintu biri kugufasha, ni karibu, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Yego. Reka dusenge Imana, Imana icyubahiro. Yego. Mana, turagushimiye, uri umukozi w'amahanga, tugushima ubuntu n'imbabazi utugirira, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Amina. Turagushimye muri aka kanya ko Mwami Imana yacu turi kumwe nawe aha hantu. Yego. Turagushimye ko ugiye kubana natwe nyakubahwa, uyu mwanya tugezemo rero turawusengeye, dusengeye Mwami Imana yacu ugiye kuwubamo, kuko ijambo ryawe rirasengeye rituruta ubukuru. Turasenze kugira ngo wururuke ubane natwe, kandi ijambo ryawe tugiye kuvugira hano hantu rishore imizi rigire umumaro hagati muri twebwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amina. Urakoze Mana, tuguwe neza cyane rero. Hallelujah. Ngaho amatwi yacu yahe kumva no kumvira, kugira ngo twumve icyo udushakaho. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Ni karibu n'ijambo ry'Imana n'ibintu biri kugufasha, ni karibu, umwanya ni uwawe. Nanjye nshimye Imana cyane, mfite indirimbo ikunda kumfasha, reka turirimbe ya ndirimbo y'120, wenda turirimbeho gatoya. Yego. Mu ijuru imbere y'Imana, mfite umuntu umvugira, n'umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwo amvugira nka mwanzi wamunyirukanaho. Amina. Amen. Imana yacu ishimwe. Amina. Kandi ihabwe icyubahiro. Amen. Uyu muririmbyi yari ageze mu bintu bikomeye. Yego. Aravuga ngo mu ijuru imbere y'Imana ngo mfite umuntu umvugira, Imana ishimwe. kandi ngo ni umukuru w'abatambyi. Yego. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Amen. Abona yuko nta muntu wamuvugira no mu Yego. bakomeye, abona yuko n'abo bavindimwe n'aho baba bakomeye nta kintu bamumarira. Yego. Ariko aravuga ngo mu ijuru imbere y'Imana Imana mfite umuntu ishimwe. umvugira, ngo ni umukuru w'abatambyi, Yego. ngo kandi yitwa Rukundo. Yego. Imana yacu ishimwe. Amina. Nkunda iyi ndirimbo rero. Yego. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma ibice 8. Yego. Umurongo wa 35. Yego. Umurongo wa 35 haranditse ngo ninde wabatandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ninde wabatandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni n'amakuba, cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganwa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni amakuba? Haleluya. Amen. Imana yacu nishimwe. Amina. Nihabwe icyubahiro. Amen. Iri jambo ndarikunda cyane. Ngo mbese ni igiki cyagutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe. Amina. Ngo mbese ni inzara, Ngo cyangwa se ni amakuba. Yego. Ubundi hepfo birakomeza bikaba ngo mbese ngo ni ukurenganwa, ngo mbese ni uguterwa inkota umunsi ukira. Haleluya! Amina. Imana yacu nishimwe, Amina. nihabwe icyubahiro. Amina. Ariko ab'iki gihe bumva bakwitandukanya n'urukundo rw'Imana. Haleluya! Amen. Bakiyambura Kirisito. Haleluya! Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amen. Ariko uyu mwanditsi, uyu nguyu ni Dawidi. Haleluya! Amen. Imana yacu nishimwe. Amina. Yararebye, areba urukundo rw'Imana, abona ruramurenze, ukuntu yamukuye mu ishyamba. Haleluya! Amina. Imana yacu nishimwe, Amina. ntihabwe icyubahiro. Yego. Ubwo yari mu ishyamba, ariyo bamujyanye, aragenda ajya kuragira intama za se Yesaya. Haleluya! Amina. Imana yacu ntihabwe Amina. icyubahiro. Ariko aguma iyo ngiyo, bazi ko nta gaciro azahagira. Imana yacu nishimwe. Amen. Haleluya! Amen. Ariko baza kuzamukura yaba ariwe ugira umumaro muri uwo muryango, araza arimikwa umwami. Haleluya! Amina. Yari ari aho ngaho mu ishyamba, imyenda yaramwereyeho, adafura. Ariko umunsi umwe ngo yageragira intama ze, ngo akajya aririmba indirimbo zikagera kuri Sawuli. Haleluya! Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amina. Sawuli nawe ngo yakumva izo ndirimbo, ngo akumva hari ibintu bigiye bigenda bimuvaho, kandi yahigaga Dawidi. Imana yacu nishimwe. Amina. Abantu b'iki gihe rero ntabwo bashaka urukundo rw'Imana, ahubwo bashaka kurwiyambura ngo bajye mu bindi. Ndabifuriza rero gukomeza urukundo rwa Kirisito. Imana yacu nishimwe. Amina. Urukundo rwa Kirisito rutuma ucya mu maso. Urukundo rwa Kirisito rutuma ugira inshuti nzima. Haleluya! Amina. Urukundo rwa Kirisito rutuma unezerwa, ukagira ibyishimo muri wowe, ukagira umucyo. Imana yacu nishimwe. Amina. Urukundo rwa Kirisito rutuma uririmba, ukumva uranezerewe. Imana yacu nishimwe. Amina. Nabwiraga abantu rero urukundo rwa Kirisito, kugira ngo Kirisito bamwikomezeho, kuko ari we buye rizima bubatsi banze, ahubwo rigakomeza imfuruka. Haleluya! Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Nabwiraga abantu urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana nirwo rwatumye nubaka, ndakomera. Haleluya! Imana ishimwe. Urukundo rw'Imana nirwo nisanze, nsanga nanjye ndi mu rugo, ndakomeye. Urwo rukundo rw'Imana nirwo rwatumye ngira ibyishimo byo mu mutima. Haleluya. Imana yacu ntihabwe Amina. icyubahiro. Urukundo rw'Imana rukurura ibintu byinshi. Urukundo rw'Imana nirwo rwankomeje ubwo nubakaga simbona abana nka, haleluya! Amina. Rasisido paya sirimora. Urukundo rw'Imana nirwo rwatumye nkomera. Ndebye urukundo rw'Imana, nsanga rufite abana benshi. Haleluya! Haleluya, Imana Ndebye ishimwe. urukundo rw'Imana, nsanga rufite abahungu n'abakobwa. Ndebye urukundo rw'Imana, nsanga rufite imiryango myinshi. Imana yacu nishimwe. Amina. Nagira ngo mbwire abantu rero biyambuye urukundo rw'Imana ngo nta bana bafite. Haleluya! Amina. Nagira ngo mbabwire ngo bakomere, urukundo rw'Imana barukomeze, kuko ntago mu ijuru bazabaza y'abana. Haleluya! Amina. Bazabaza gukiranuka, bazabaza imirimo. Haleluya! Amina. Urukundo rw'Imana rukugeza ahantu hagutse. Urukundo rw'Imana rutuma wambara ukaberwa. Haleluya! Amina. Imana yacu Imana nishimwe. ishimwe. Bene data, ndababwira ko urukundo rw'Imana rumara intimba. Ubu nashize intimba. Haleluya! Amina. Nisanze mbona ndi mu rusengero, mbona mfite umuryango. Imana Haleluya! ishimwe. Imana yacu ihabwa Amina. icyubahiro. Haleluya! Amina. Nakebuka nkabona abana, nakebuka nkabona abasore, nakebuka nkabona ababyeyi. Haleluya! Amina. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Ntihabwa icyubahiro ko Imana yacu ariyo yubaka. Haleluya. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu yubaka agakomera. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu asoma ijambo akumva riraryoshye. Haleluya! Amina. Niyo mpamvu naryohewe n'aha mu Baroma ibice 8, umurongo wa 35, ngo mbese ni igiki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kirisito? Haleluya! Amina. Ngo mbese ni amakuba, ngo mbese ni inzara? Haleluya! Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Nagira ngo mbabwire ngo muhagarare mu rukundo rw'Imana neza. Haleluya! Amina. Imana yacu ni umubyeyi, irakenesha, igakenura. Iyo ishatse ibintu ntibiguha, iyo ishatse irabiguha, ariko ukayikurikira neza. Haleluya! Amina. Nabwiraga abantu bari barimo kunamuka, bumvaga nta ntege bafite, nababwiraga ngo nibakomere, nanjye ndakomeye. Haleluya! Amina. Imana yacu nishimwe. Amen. Uko kutagira abana ntikwatumye ntaririmba. Haleluya. Amina. Ubu ndaririmba muri korali ebyiri. Haleluya. Amina. Ubu ndaririmba muri Bewura, nkaririmba muri Gofero. Haleluya. Ndazinduka muri Nibature, ngenda saa 10:30. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe Amina. ko iyo tuyigezeho twumva dukomeye. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Iyo tuvuga Imana twumva twakomeza tukayivuga. Kandi turaseka. Imana yacu nishimwe. Amina. Ntihabwe icyubahiro. Amina. Nabwiraga abantu rero barimo kutwumva muri aka kanya ko bagomba gukomezwa n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu akomera kandi agakundwa. Haleluya. Amina. Urukundo rw'Imana rutuma urya ugahaga ibyo ufite. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu anyurwa arata. Ni ukuri. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Nabwiraga abantu bari kutwumva rero ko urukundo rw'Imana ari rwiza. Urukundo rw'Imana nta yindi nyuro rugira. Ni ukuri. Urukundo rw'Imana umuntu ararya akabyibuha. Urukundo rw'Imana ni rwiza. Amina. Haleluya. Imana ishimwe. Imana yacu nishimwe. Amina. Ntihabwe icyubahiro. Amen. Nabwiraga abantu rero bashaka kuva mu rukundo rw'Imana bakarwiyambura, nagira ngo bongere bagaruke. Haleluya. Amina. Imitima yabo yongere igaruke hafi. Nkababwira yuko urukundo rw'Imana rutuma umuntu yoroha mu mutima. Haleluya. Amina. Akumva aguwe neza. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu aseka. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Urukundo rw'Imana rutuma umuntu abyinira Imana ntacyo yikanga, nta kintu yishisha. Kubera Imana Data wa twese. Imana ishimwe. Ngewe iby'Imana sinabivuga ngo mbirangize, kuko nabonye Imana imba hafi. Haleluya. Amina. Imba hafi atari uko hari ikintu mfite, imba hafi atari uko ndi umukire, ariko ukunda Imana amenywa nayo. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Imana yacu nishimwe. Amina. Nagira ngo mbwire abarimo kutwumva rero ngo bakomezwe n'ijambo. Haleluya. Amina. Bakomezwe n'ijambo, barabagirane. Niko hariya muri Yesaya havuga 60 ngo byuka urabagirane mukobwa w'i Siyoni, ngo kuko umucyo ngo uje ngo urakurasiye. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Nagira ngo mbwire abantu bakunda ijambo. Ijambo hari ahantu rituvana rikagera ahantu ridusitsa. Ijambo ry'Imana rituma umuntu yumva yagutse mu mutima. Haleluya. Amina. Ijambo ry'Imana ni ryiza, rirakomeza. Imana yacu nishimwe. Amina. Ririya jambo ry'Imana niryo ryakomeje Daniel mu rwobo rw'intare. Haleluya. Amina. Ririya jambo ry'Imana niryo ryatumye agira kwizera, baramushorera, baramuhambira, bamushyira mu rwobo rw'intare, bamujugunyamo. Ariko kubera yajyanye kwizera no gukiranuka n'imirimo, Imana ishimwe. Amina. Akigeramo intare ntizagira ikintu zimutwara. Haleluya. Amina. Ngo agezeyo ngo azegama akajya azisegura, ahubwo ngo zikamuhuha akagira akayaga. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Abamedi n'Abaperesi barimo bamugambanira. Icyo gihe bamugambaniraga, nagira ngo mbabwire ngo ntiyaretse gusenga Daniel. Haleluya. Ijambo rirambwira ngo yasenze nk'uko yasengaga mbere. Ntiyacitse intege. Ngo aragenda, ngo ahubwo ngo arapfukama, ngo akajya akingura amadirishya areba i Yerusalemu. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Amina. Ngo akakomeza agasenga, ngo bakagumya bamucunga, ngo bagera bagasanga arimo gusenga rya shengesho ntiyahinduye. Bagasubira kubwira umwami ngo Daniel aracyameze kwa kundi, ariko kubera gusenga kw'Imana iramutabara. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Bagezeho baramujyana bamushyiramo, bagira ngo Daniel yamaze gupfa byarangiye. Ariko mu gitondo kare ijambo rimbwira ko umwami ngo ntiyigeze asinzira, yabuze ibitotsi muri iryo joro bajyanye Daniel. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Amina. Ngo yabuze n'abantu bamucurangira, ngo arababuza, ba bandi bazaga gucurangira umwami, ngo yababujije kuzana ibicurangisho byabo kubera umubabaro yari afite wa Daniel. Imana yacu nishimwe. Amina. Ariko ngo yibambuye mu gitondo cya kare ngo ajya kureba Daniel. Haleluya. Amina. Aramuhamagara. Haleluya. Ngo mugaragu wanjye, ngo marayika yabashije kukurinda. Ngo ndaritaba we, ngo ndi muzima ntacyo zantwaye. Ngo kuko ntago nigeze nshumura ku Mana yacu. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Ngo Amina. kandi nawe data, ngo sinigeze ngucumuraho. Haleluya. Amina. Umwami ahita yemuraho igitare na wa mwenda bari bashyizeho, Daniel avamo ari mutaraga. Imana yacu nishimwe. Amina. Haleluya. Amina. Imana yacu ishimwe. Amina. Ijambo rirambwira ngo abari bamugambaniye umwami yahise abatumaho ngo nibaze, ngo bazane n'abana babo n'abagabo babo rata. Haleluya. Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amina. Iyo mvuga iby'Imana numva bindenze. Haleluya. Birandenga nkumva ndarize. Yesu Uwiteka ni mugari. Haleluya. Imana yacu nishimye. Yego. Ngo bakihageza, ngo nibo bahise bahambira, ngo bahite babajugunya muri rwa rwobo bari bagiye gushyiramo Daniyeli. Haleluya. Amina. Ijambo rirambwira ngo batarageramo ndani, ngo zihita zibasamira hejuru, zibaturikirizamo amagufa yabo. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Ngo zihita zibaconcomera, zirabafata. Haleluya. Amina. Kubera yuko bari bafite ibyaha. Yego. Bishinze Daniyeli rero, we yakomeje gukiranuka arata. Yego. Akomeza asenga Imana ye. Bivuge ngo ntabwo dusenga Imana kubera ibintu, ntabwo dusenga Imana kubera abana yaduhaye. Imana yacu nishimwe. Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Haleluya. Ntabwo twaje mu nzu y'Imana dukurikiye imigati, ahubwo twaje dukurikiye Uwiteka Nyiringabo. Niwe Haleluya. twaje twebwe dushaka, kuko twamenye ko ari we ugira amagambo meza y'ubugingo. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Amina. Ntihabwe icyubahiro. Amina. Nababwiraga rero ijambo ry'Imana Haleluya. kugira ngo abantu barimo kutwumva bakomezwe n'ijambo, ijambo baryinjiremo neza, barigendemo neza, bareke kurinyura uburyo cyangwa ibumoso, ahubwo batumbirire ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ryiza, rijya ritwambika, rikajya ritugaburira. Ijambo ry'Imana rituma twururuka imitima. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Nimwakire ijambo ry'Imana. Amen.